Hanyuma tugikomeje rero tuvuga gufungwa, mwazaniye rimwe abafungwa. Duhere ku bahise. Niko ari benshi ra. Inyamaswa nkuru. Abafungwa. Inyamaswa. Muri ino minsi habaye abafungwa koko. Uyu abantu barafunzwe ku Ibintu bwinshi. nako ibintu gufungwa gufunga. Yewe, gufunga. Oya, hera ku bantu. Batuzanira abafungwa nyine. Ahubwo se abantu rero, iminota isigaye kugira ngo saa 2 zigere ni mike. Twahera ku nyubako. Oya, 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 oya. Harimo Inyubako tube byinshi. tuyiretse. Inyubako yihorere. Tube tuyibitse. Duhere ku bwomanzi se n'uburaya. Zana uburaya n'ubwomanzi. Aha, tuzanire video Indaya ya mukore Espritika. comment tware tugiye kugana ku buraya. N'ubwomanzi. Ngo no kubyina ngo abantu ngo bambaye ngo buri buri ngo. Reka twumve video. Yarabivuze ngira ngo hari ikigiye kuba, haraye habaye live. Urayivuze. Oya se. Biriya ziriya mboga navuga ko ntazo ngira, ubundi bigenda Nimugoroba haraye habaye live. Romeo ntabyo yamenye. Live y'inkundura na mwana fanderega biraza gusaba ko nka kwa kundi mwashyizemo Sofiya uvuga muri iriya live y'inkundura, mushyiramo umuntu uvuga ati: "Ku ruhande parika, we wihutaga, wowe uhaguruka ko online zana fande." Ariko buri bwo yabivuze wenda. Wenda Twagiye. Cyane. Ikibazo cyo kwiyandarika, ubwomanzi, uburara, ubusinzi, ubusambanyi, tuzahera no ku mbuga nkoranyambaga, TikTok, TikTok, TikTok live. Kandi bagira ngo ntituba tubibona, turabikurikira, turabibona, n'ababikora turababona, tuzabashaka. Bantu bafite inzu zitwa ngo bakodesha ngo barakoramo house parties hano mu mujyi wa Kigali, umuzamu uzaba babahaye bakinjira, nyir'inzu zabo babakodesheje n'abandi bose bazabigenderamo. Abacuruza utubari, night clubs.